Imana ubu ngubu kuko mubona Imana itaratwibagiwe badutwise amezi icyenda baradutaye nkaswa Imana idatera cyangwa ngo iterwe inda ubu iki kintu cyanjye nicyo mama wanjye nicyo papa wanjye ndetse n'igituro cyanjye kuko nibyo byonyine bingaburira uhembye icya gihumbi twavuganye sibyo hanyuma n'ayangaya uguremo n'agasabune ujye uhita ukaraba sibyo kandi uzakomeza ube umwana mwiza hari igihe Imana izagutabara ariko uzanganirize ndashaka kuzanganiriza sibyo murakoze ni ukuri kanwari ibi bintu cyangwa reka mbisige hano bambwiye bara murakoze cyane mujye munyihera akazi nzajya nkakora neza oya nabanduza oya nabanduza ngaho genda Imana ikurinde reka mubaze twavugana buri ku gipango wa muhungu nawe ukunda kunsutsa ye biriya ni ibiryo by'abagabo kunsutsa ni ibiryo by'abagabo ehe n'abantu b'abasore nkatwe ndabibona twabibonye nawe yego komana ariko nkubaze buri munsi ikofi umuyaga witwaye bizagenda gute nta bindi birenze nzirukankana n'umuyaga ngende nsanga ikofi kuko mba numva nshaka kuba nakituranira naye cyenda yego ariko se kiriya gipeti kiruhuruka abantu bakuru ariko mana yanjye makura genda mu nzu vuba ntukaze kureba ahantu abakuru wawe barimo bashaka amapafu ndakubanya gukubinnya ku isafuriya ugakuba ikibuno mu rusenda we mva imbere njye ntacyo nguha urumva urareba njye namaze kwiyambura ngo nta cyuma none ngo nta cyuma nidushaka twicane nta kirombe cyanjye ndi buguye ntacyo nguha ntacyo nguha nyamara urakeye wandeka njye nta kirombe cyanjye nguha uzasanga nyoko wabataye kora vuba nubwo ngiye ariko urumva ujye ureka kwivanga mu bintu bitakureba hasoni nca hano ni ivumbi mbura umuntu kiravuba vuba sha wowe tuzabona amashaka igira we aranyishe n'umfuri ubu busore nkamwe bw'amafuti mu mujyi wa mu nzira nitambukire nawe action sha reka ngende sha nawe rero ibintu byo kwitambika umva si ibintu byo kwitambika mu bantu kwimisi tumenyera maci bi sundaburije se aka karego nteje uzakishyura wowe tuzabona ndagende igiro ku buhuru bw'amafuti akubundi wowe makura niko makura akumacime naho nubwo nawe ujya wiheba koko yarangisha rebe ukuntu namwubashye nkamusasira napfaga gukira nk'ibiki byose ariko reba ngahaguru ibitafari byose
Vuye ku kazi ndarushye none ndaje intambara ndagahingira no muzima byose bamutera Nawe koko macibi nta nubwo ujya wigirira impuhwe ngo wirebe kiriya gihe umusanze kiguhennye imbere wajya ngo gihennye mu nzoga iri mu kibindi buriya yari ari mu bikikwere harya warambwiye ngo ugomba kwigurisha ngo ni ikirombe ngo ugurisha si ubwo wagiye wireba koko ukareba n'ubuzima urimo kabyemere yuko nta babyeyi nawe ugirira inkange ahangaha nta n'ikintu ufite nta n'epfo na ruguru ufite ese umunsi baguteye sida ukarwara n'ibindi birwara ukabyara umwana wa mbere wa kabiri wa gatatu uzamuhiye ese ubwo uko ni ukugabanya ibibazo cyangwa ni ukubyongera ubuse kari agahungu nabonye kareshya kuriya nk'impyiko z'ihene kari agahungu kaguhangaye igira uyu munsi basi ugira icyo umarira kuko ikirombe cyanjye uyu munsi cyandumbye nta kintu nabonye ngahaguruka tugende basi wamagurukije bambunye ese ko mperuka natura ugira wadukuye he ni imvune bansizemo nese higiro nawe aka niko akazi uba ugiye gukora kugira ngo umahire nawe udandaza ikirombe cyawe kugira ngo mbone icyo kure mva rero nkubwire si byo umusirikare apfa rimwe gusa kandi agapfira mu buzima bufite intego cyangwa agapfira mu murongo w'akazi apfa hari impamvu itumye apfa kandi impamvu ifatika ifitiye abantu bose umumaro ariko ikigwari gipfa kenshi urumva wahitamo kubikiye wowe reka uzajya uhora uri umusirikare ntukemere ko ubuzima bubi ukugira umucakara wabwo abantu bose bakomeye muri iki gihugu abantu bose bakomeye ahantu hose hari aho habi babanje kunyuramo ariko ubuzima bubi bugira iherezo byabwo bukarangira higiro uri umwarimu mwiza pe ariko nubwo bimeze bityo ndabona tuzapfa nta n'urwara rwo kwishima dufite pe aha makuru haguruka ducanga tugenda ga nawe rero mbara neza ukore mu n'ibyo bintu ufite ubundi ucana tugere ndebe icyo nabamarira igira uyu munsi basi ugira icyo umarira mbese ubu ngubu kataza mwashonje si ubu ko watinze ako kurumuka niyo none bamwakire ma si igihe utu turyo nitwo wavuga ko wagiye gukorera ntabwo iki reba we tuno turi ese ubu ngubu wakuriye angahe kugira ngo uteke tuno turi mu biryo nibibananira mugende mubishyire munsi y'igitahandi munsi y'intuza y'umusego muzongera mu biryo kuko ba muzantu byavuye mu kiya byavuyemo ese ntagurya udutoki kanewe njye ntabwo ndi buryaho nakoze nariyo ubundi se ubwo twasangiye ibiryo bingana bityo mugahaga mwe nimubanze mwirire oke ngaho ni murye nanjye utuntu ngiye kuba ndi gukora hari inyuma hari akaririmbo ngiye kwiyandikira wabwiye gahuru ako makino makuru wabaye ute mukuru wawe arya gakeya
Uri kurya cyane kurya cyane. Wewe kurimo kumucuga. Nese ubu ngubu ibiryo warya gakye ugahaga. Asumba duye gahunda. Ni nkanga ibyo ngiye. Unda nkunda hanze. Busa umuntu arariye wirukanka n'ibiryo. Njye niyo mpamvu njye nanga gusangira n'abantu bose. Nukaba karyoryo ntigaherutse kurya. Kaba karyana ubusambu karimo no kunshura. Ubundi si mukuru wanyu uba wabihashye. Yego kadandaza amagara ko ntikajya gakuramo n'ikiro cy'inyama ariko kaba karimo kurya. Nese basi wamaye basi nikoreramo utiri gukomeza kumwe. Ndatora dakose nese gushyira hano intoki. Ubu se utu tuntu ntoye nitwinshi. Aho wagumye. Umva simuzanye no kubera ibyo byanyu. Umunsi nabonye amafaranga. Ntabwo nzongera kuba mu nzu imwe namwe n'undi ntabwo turara. Ndandaza aya magara yawe sikamaze kurya none karimo kuvuga ubusa. Uri kwiguziritsa ibyo bintu ngo bagiye kudandaza. Udandaza ibiki? Dandaza amagara. Ubu ngubu usa nimba ko nagiyeyo rimwe reba inzara ku muzisi. Urebe n'ubusa. Ejo muri se ntibaye bakishe. Kuno kama kwihenura kicwa na mugera busaraje ko karajya n'imbe baragiye gusimbuka igipango na kuvuna niba n'utu tujya twaje uri kutubujya ibigambo ariko n'ubundi umaze kuturya nga basima nkore ibyo byarahagiye ni ibyo kwizimo esho ntibaye bakishye naba haganye bari kukumenya ako kantu zo kwa yo gucuruza urakicwa na mugera kaguhura kora ka sha kagasari kwa mafuti kaguha amafaranga ukirirwa udandaza Tunde ari siramu je n'ibyamubazaga. Kaze kumviriza uragasiramu rwanda. Niko se buko. Ibyirimo kunyeme ntambwe imisatsi bagusukishije ko murero nawe bagiye kwishinguza. Kongera uvuga sigira ikirenza. Uragashinguka mebere. Kaga wungu kari kaje kugura se. Ushobora kuzambira ibyo rero makora atareka nkubwire. Ntagufata, ntagutsindagira, birahurirwa uvugana mukuru wawe ngo nyokonyoko. Nakwica waramna yaranapfuye. Nkamugusangize kuzimo kuryo wazajya gusuka, ugasanga umuzimo w'ikirenge cyanjye ute. Mwisugutsindagize. Wasuma kuwe. Kamva imbere. Ntaho mvuye. Ase ni mwisanguye wewe wanangwa. Kajya ka. Maze ngiye kajya ka. Kandi nzakuvura. Kajya kambira. Kimbeshwe. Ariko se ibyo biryo bya birimo amavuri. Se mwe muri gupfike ko numvisha ara muri mo murasaka. Kuba kana baye nabaye nkara nakoramo mvuye gukaraba nsanga karabimaze asigaje mu gitoki kinyi. So mwaka kana urabe nakagusigira ibiryo. Ngiye nabaye nkitangira kurya mbonye nsa nayo mu ntoki ndahano gukaraba. Sigame ibitoki birindwe mbibaze n'isosi ingana nk'inzu y'indi. Ubara n'ibiryo? Nze ko byari bike twari kubigabana. Umva kuno byagenze. Wabizanye ibiryo mu gihe ntangiye gukoramo. Ngo hituva ngo kubiryo byacu ngo mukuru wanjye wabihashye. Umwana avuga ngo nakoze reba intoki zanjye. Higiro ubu nakubeshya. Ari ubu namubeshye reba intoki zanjye. Reba izi si ho yabanze urebe. Izi si nyana ziri mu menyo. Izi ntaga. Umva cyakora. Ahubwo se uretse kubeshya wasize atatangiye kurya ngo ajya gukaraba. Ariko wakarabiye munda. Ubu ngubu uvuye gupanga ibyo uribuze kubeshya. Twese twabisangiye ako gatuza kawe cyanzakanawe. Abantu b'inkumi babiri bafite amabere bagatwanira ibiryo rwose. Ubwo si iyo umwe ahahirira undira. Akamakatse kaguhara ko kaba gafite inda. Ege ubu nta kintu njye narenza. Kakirirwa kanserereza ngo ari umugabo wanjye ngunga umwe ngo kubera kwicuruza kwa nyine ngo reba ngo ukuntu zazabaye ngo reba ibintu bisatsi byacu ngo. Si ureba. Ako se makuru ko mperuka witonda ayo mahane wayakuye. Ayo mahane wigeze uyambonana. Ese abona ni karashikaho kaba muzima. Si wowe wirirwa untoza ngo ukuntu uzageza nkakubwira. Yego ko. Wose nabihakana. Umva ngamurikira iryo tiku ryanyu sinariva mba niviriye mu mirimo naniwe mugende mu nzu mugende wowe makuru atanza nirika yaho ngaho n'ikaramu ari uturuca kwandika zaririka n'ikaramu ari uturuca kwandika ndamaze njya guhangana karagashinzi kagakobwa kamenya ako se wa mukobwa wagira kagutuka ntwo dutufi twawe wadukuye Makura turacyari mu biki kutanzanira ikaramu na kwatsi.
ko mutagara irusako ngorwa mwari mufite ari. Oya higiro ahubwo narinje kugushimira. Wakoze kumfasha nari nshonje nari nshonje. Erega ikirombe cyanjye iyo cyandumbiye simbona amafaranga. Ndagenda nkikunenga nkumva biranyobeye. Ariko uburandamiye ukuyeho umwami yakuye busyete pe. Shabira amacibi nubwo mbona ukora ibintu rero bicuramye ariko buryo nanasetse uri n'umwana mwiza ntari biryanye ariko nizeye yuko nta matiko rwose mucaho ko mwongera kuza nanjye nyine hari akaririmbo ngiye kwandikira muri umuntu wanjye nzamuririmbira kongera gutongana nanjye narenje kugushimira warakoze kuba undohira ukaba ukora buri kimwe cyose ku bwanjye siko urakoze kandi umva ndushye akoze no kumahira ngiye kuryama nacyo warashaka iki ko bicaye ahangaha nacyo nyine ni uko narinjiye kugushimira ni ukuri wakoze cyane kundamira wakoze biriya ni iby'isi nyine mu gihe ufite umuryango uba ugomba kuwukorera ntacyo bitwaye ariko wema kurata uryame uruhuke neza kandi wirinde ubukubaganyi sibyo hari akaririmbo ngiye kukwandikira kumwandikira akaririmbo ariko ndashaka kuba nanjye ndi njyenyine nyine mugende muganire nanjye munsige njyenyine nsigare nkora utuntu twanjye basohore se tukaba turi kumwe njya kujya mu nzu ariko genda nawe utegure umunsi n'ibyo ukwiye gukora bizima bana gucuruza ibirombo ngira nakundi nasigara wandika neza nanjye kambe ngiye kugaramisha n'amagaragambya yanjye hamwe gufata atirimuka ngo amereho akanyama nk'abandi bandi bazaye amaganya yawe ni nka ya Yeremiya rwose zose kumwe n'andi buzima arimo nta kintu kizima ndagira ese ubu ngubu nzanduha nzagoka kugeza ryari koko Justine nyimazemo impapuro nzica nandika nandika cyakora mama ahura ujye wigaya pe wabaye ikigwari kandi wari ukwiye kuba intwari ubu ntuzi n'umubabaro wadusizemo Come on, Angie.